Ndabashuje kandi mbahaye ikaze mwe mwese tugiye kubana muri aka kanya, mbonera no kubiseguraho ko tumaze igihe tudakora bitewe n'imbogamizi zajemo, natwe ntabwo aba ari twe, kugira ngo tutabasha kuba twagira ibyo tubagezaho. Rero tudatinze ngo twibande mu magambo menshi, tugiye kurebera hamwe akantu k'ingenzi. Icyo usabwa wowe ni subscribe, ugakanda like, ukandika na comment uduha igitekerezo, ndetse ukibuka no gusharinga bagenzi bawe kugira ngo nabo ibi biganiro bibagereho. Nk'ibisanzwe rero, ikintu cy'ingenzi tugiye kurebera hamwe uburyo wahuza channel ebyiri. Urumva ko ari akantu k'ingenzi. Ushobora kuba ufite channel nini ukaba wayihuza n'intoya, n'iyo ntoya ikazamuka. Noneho cyangwa se ukaba ufite nk'undi muntu ufite channel nini ukamubwira agahuza channel yawe ikabona kuzamuka. Noneho icyo tugiye gukora ni iki ngiki, ko tugiye kubigenza. Kuba ufitemo website cyangwa se urubuga unyuraho, ngenda akoresha Google Chrome, niyo nsanzwe nkoresha. Dore ngiyi, turazaho tuyikirikeho nk'ibisanzwe, duhitemo email dukoresha. Ushobora no kwinjira mu buryo butari email, ubwo nyine bitewe. Uraza wandikemo ahangaha YouTube dashboard, dore ngibi. Numara kubyandika utegereze YouTube dashboard. Numara kubyandika utegereze. Sorry, connection zari zigiyeho gakeya, ariko zigiye kugaruka. Utegereze, kora refresh. Murabona tugeze ahangaha. Icyo urakora rero, urahita ukirika kuri iyi link ya mbere yanditseho YouTube dashboard nk'ibisanzwe. Ugera ahangaha, urabona ko mise ngera kuri channel ngiyi yitwa Rusasa TV. Wanayigeraho ukirebera ibyiza ushaka kubireba. Noneho icyo tugiye gukora, turaza kuri utu tuntu tw'iburyo, kuri utu ngutu hano uhereye kuri dashboard, content, analytic, community, setting, etc. n'ibindi. Turaza tumanuke tuze ahangaha, murabona twinshi: copyright and customization, audio library. Turaza rero kuri aka ngaka ka customization, kano k'agakaramu aka, nk'ibisanzwe turagakirikaho, dutegereze. Nkiritse kuri audio library, sorry, mwihangane. Ni customization. Aka ngaka kameze nk'agakaramu. Murabona aho bangejeje: Rusasa TV handle, Rusasa TV 12. Mbese ni ntuza, ni nka profile y'iyi channel ya Rusasa TV. Noneho icyo tugiye gukora, tugiye guhita tuza ahangaha. Twari turi kuri profile, tugiye kuza kuri aka ngaka ka home tab. Aka ngaka ka hano turakazaho tugakirikeho. Nitumara kugakirikaho, tureta tubona ibi ngibi: home tab, show your channel, home tab to highlight and showcase content for your audience, layout, customize the layout of your channel home page with up to 12 sections for you YouTube, n'ibindi. Ni byinshi cyane. Twebwe murabona ibyo bari kuduha, izi ni video za Rusasa TV. Ibindi bari kuduha rero, twebwe icyo tugiye kwibandaho, tugiye guhita tuza dukirike kuri aka ngaka ka add section, ko turakirikaho. Noneho murabona ahambere channel trailer, spotlight for returning subscribers, for you video, popular video, short video, collaborations, live now, past live stream, upcoming live stream. Turaza kuri aka gafresh aka ngaka,
tumanure twitonze, tugere hano. Murabona hano handitse ngo multiple playlist subscriptions, features, channel and top community clips. Twebwe turaza kuri aka ka featured channels, niko turakirikaho akangaka, turagakirikaho tugera ngaha. Noneho murabona baratubwiye ngo add section title. Iyo ntuza iyo channel ugiye guhuza n'iyi ngiyi, ubwo tugiye kuyihuza n'iyi Rusasa TV, urayandikamo hariya hano section title. Ushobora kubyita ngo wenda ngo indi channel, indi, ibi birahagije ubundi. Noneho twebwe tureta tuza hasi channel tugiye guhuza nayo tuyisearching, wenda yitwa Rocky cyangwa se yitwa Marembo TV. Katwandike wenda Marembo TV, Marembo kanze mbyandike mu nyuguti ntoya, Marembo TV, Marembo TV. Murazibona. Ngiye gufata iyi Marembo TV, iyi ngiyi ifoto ya perezida ariyo mpuza n'iyi ngiyi. Ubwo ngubwo ndaza nemeze kuri aka kantu k'akazu bivivuke. Noneho nindangiza kwemeza, ushaka guhuza n'eshano wazihuza. Noneho ushaka nurangiza urahita uza hano kuri done, done kakari hasi ku ruhande rw'ibumoso, ugakirikeho. Numara kugakirikaho urabona ko channel igezemo. Urabona nyishyizeho kabiri, nari nongeye kuyihuza ariko ntacyo bitwaye. Noneho kugira tubone ko yagezeho, reka tuze wenda dusacinga ahangaha. Reka twafunguye new tab, tugiye gukanda kuri YouTube turebe ko yagezemo koko, turebe ko yagezemo. Katwandikemo ngo Rusasa TV, dore ngiyi tuyireke, dore ngiyi twayigezemo Rusasa TV. Dore ni iyi ngiyi y'abana, ntabwo ari iyo hejuru, ahubwo ni iyi ngiyi y'abana. Noneho tuyikirikeho, tuyikirikeho neza turebe. Tumanuke hasi turebe. Murabona ko channel irimo, dore ngiyi. Ndizera mwese mwayibonye. Nuko nguko bikorwa rero. Hari ubundi busobanuro ukeneye cyangwa se hari ikindi cyifuzo watwandikira muri comment tukagusubiza. Gusa wibuke subscribe kugira ngo n'andi masomo ajye akugeraho ku gihe. Iyi ni Marembo TV, turabakunda cyane. Bye bye.